zirahinduka. Zirahinduka. Urabakura abantu b'Imana. Urabarekura. Urabarekura. Mu izina rya Yesu Kristo. Urabarekura nyamara. Urabarekura nyamara. Yehova yawe nyamara urabarekura. Nyamara urabarekura. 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 Nyamara urabarekura. Kandi ndumva uri barekura nyamara. Amazina ye ari ziriya hembe ryawe n'inkoni n'inkuba inikiye gifite imbaraga zikomeye gifite imbaraga gifite imbaraga kuko ibihi imbaraga n'ababyeyi kandi ababyeyi banje barahari cyo nshatse gukoresha muri umwanya imbaraga zibase gifite ikindi ni kuri iriya mana y'amafaranga uriya hari igihe ngira abantu hari abantu bagiye bitiranya kuri iriya mana y'amafaranga bakabyitiranya ko hari hano ari kuri banki hari abantu bampamagara bambwira ngo none ngo waduhaye amafaranga ngo duhe cash hano ntabwo ari kuri banki ahubwo ni uko umuntu abasobanurira abantu bakumva ubusobanuro budahuye bakiyumvira ibyabo cyangwa akabitekereza bijyanye n'uko bababaye ariko ntabwo ari kuri banki oya gufata kwa gufatwa kwa bagiye gukurikiranwa yego nta muntu uri hejuru y'amategeko gufatwa kwa Salongo ni ikintu kimwe mu bikomeye cyerekana ko libu yabiri gukora neza ariko dusanga tubizi n'abandi barafashe yabiri gukora neza cyane yongeyeho cyane n'abantu ugusi wafata Salongo mu bigenzi byanjye nk'abiri abantu bakarira nindi sutazi ko Salongo yakora ibitembe umuntu miliyoni 10 z'amafaranga y'u Rwanda aramubwira ngo ngewe umupfumu Salongo fite ubushobozi bwo kukuvura iyo sida igakira umuntu ayaramuhereza cash amaze kuyamuhereza cash arangije ntago yamuhaye cash mu ntoki ahubwo yamuhaye by momo kugira ngo abone iki ibizibiti umuntu bamududira imiti y'inyarwanda mududira bamududira niba ari miravumba niba ari ibizera nyenzi niba ari ibyica amahirwe sinzi ibintu bamuhaye umuntu aragenda aranywa umwijima ugera naho uhinduka umukara atangira none no kurwaramo ibindi bintu agiye kwa muganga bamubaza ati se bakoze ibizami se ubundi ibi ni ibiki uri kunywa ibiko tubona umwijima uri kugenda uw'umukara uwuhindanya ibi ni ibiki uri kunywa agera gute ababwiza ukuri kuko nubundi abadokotere bari babibonye ababwije ukuri ibintu baramubwira bati uramenye ntusubire kunywa bino bintu kuko mu gihe gitoya kiri buze uri bupfe bamuhereza imiti igarura umwijima we kandi bamutegeka no kunywa amazi menshi niko kusubira hahandi aramubwira ati ngewe imiti wampaye ahubwo yari inyishe umwijima wanjye ari wangije mujye mwitondera imiti ya kinyarwanda ibita ngo ni bafata ibintu bicuncu n'umuravumba bakagira biriya bintu byangiza umwijima kuko uri kunywa doze utahawe na muganga itajyanye n'umubiri wawe mbese ni igikombe niba ari ijage ni ukugotomera bikagenda bikangiza umwijima yanyu musubireyo muyirebe muyitegereze kuba umuntu yaraje muri video afite bibiliya yera bibiliya y'Imana ijambo ry'Imana twese twemera tunatinye bikagaragara yuko arushijwe imbaraga n'umupfumu mu yandi magambo no kuvuga ngo mwese muyoboke Salongo ni ufite imbaraga Imana ntigifite imbaraga zibakiza cyangwa zibavura Salongo agenda mu modoka ya VWT ngira ngo ni nouveau model uyibonye ngenda mu muhanda yuzura umuhanda nta nindi modoka nago yabona hica ni ibigenda ihuma ngo Salongo afite ibikorwa remezo mu karere ka Bugesera Maranyundo hari ahantu bise ngo ni umudugudu wo kwa Salongo namazuye gusa n'ahandi hanavurira afite akabari gakomeye buri wa gatandatu kaberamo ubukwe kuko harimo tente nini y'abageni afite ama apartment afite ibikorwa remezo kandi muri ibyo byose mu myaka itatu ishize ni muri ibyo byose nta na kimwe yari afite igihe yavaga Uganda aza ni nk'aho rero umuntu wahumuye abantu abapfumu bari barihishe kugira ngo nabo bajye ahagaragara icyo gihe nubwo twatangiye kubona abapfumu ngira ngo hari undi nawe mwabonye nashyizeho akavidewo k'iwe w'umugore uba i Rwamagana uvuga ngo ajya atuma ihembe ngo muri Amerika abantu muri Amerika turabashuje cyane mugire umunsi mwiza na muri Canada abantu bose muba hanze turabashuje Imana ibahe umugisha
ariko twabonye ngo hari umupfumu ugiboherereza ihembe ntumbaze ngo rikagendamo imiti ngo rikica abantu ngo rikavura abantu ngo ibintu nk'ibyo ngibyo ariko bira bintu byose ni ubuteka mutwe niba uzi neza ko wahaye amafaranga yawe bari abantu umenye yuko wayapfushije ubusa nimubona uyu ikiroso afite kamera n'umukameramano ari kwirukanka ajya mu mifunzo ajya mu mazi ngo yayinguharo ngo hari umukobwa ngo wagize ute ngo wagize izi video zose mujya mukurikirana mukazireba mujye mumenya yuko bishyuwe ngiye hari umunyamakuru ugeze kumbwira w'ikinyamakuru kimwe n'abajya kavaringa zino nkuru arambwira ati ngiyewe mbere yuko mpaguruka umupfumu atama 600,000 nta na negotiable ibaho arambwira ngo ndashaka ko niwe unyishyura sinjye umwishyura kuko ashekeneye ko mukora marketing kandi muri ibyo 600,000 muhaye washobora gukuramo na 10,000,000 kuko niba na prodinze ikigano kikagira views 200,000 muri 200 ntihabura nk'abantu 100 100,000 bamuhamagara muri byo 100,000 ntihabura nk'abantu ari butuburiremo buri munsi akajya mwaka 1,000,000 cyangwa 2,000,000 ubwo se urumva amafaranga atari menshi ya habine ariko ibyo tumaze kumenya ni 2 ndabyo dufitiye uburenganzira bwo kuvuga hari ikindi cyakivugwa ariko tutaramenya neza nituza kukimenya neza nacyo turaza kugikora busesenguzi cyane ko inzego zacu ziba zitwegereye ntago twabura umuntu uduhereza amakuru ikindi cyaha Salongo aregwa ariko ntago turakimenya neza biravugwa yuko ashobora kuba yarafashe umwana ku ngufu reka ngusuze nkwifurize ibihe byiza wowe ukunda kandi ugakurikirana ibiganiro bya Mika TV show nizere ko ahantu hose uri nizere ko umeze neza reka tugushimiye wakoze subscribe kuri Mika TV show nizere ko uwiteka akikurinze uyu munsi tariki 5 z'ukwezi kwa 11/2024 hashize iminsi igeze kuri 5 cyangwa 5 n'igice umupfumu witwa Salongo afungiye muri station ya Ribu ya Nyamata umupfumu witwa Salongo arakekwaho ibyaha bikurikira icya mbere hari kwihesha ikintu cyundi hakoreshejwe uburiganya iki cyaha kiri kugenda kigaruka kenshi cyane murabizi ko Bishop nawe ubu ngubu uri hanze warekuye by'agateganyo cyangwa uzaburana ari hanze mu byaha yaregwaga hari harimo icyaha cyo kwihesha ikintu cyundi hakoreshejwe uburiganya icyaha cya kabiri Salongo aregwa wenda tubaza kubinyuramo nyuma tumenye ngo ese byagenze gute kugira ngo umuntu amujyane mu butabera ese byagenze gute kugira ngo Ribu ize kumufata icyaha cya kabiri Salongo aregwa araregwa icyaha cyo cy'impapuro mpimbano iki cyaha we akisangijeho ngira ngo twagiye twumva pasteri bagiye bafungwa bazira kuhesha ibintu by'undi hakoreshejwe uburiganya ariko n'ubwa mbere twumvishe umuntu twakwita nk'aho ari umustari n'umustari Salongo kandi ni n'umuvuzi gakondo wabiherewe impamyabushobozi cyangwa impamya niba ari certifica na RDB araregwa ku impapuro mpimbano icyo nacyo turaza kukigarukaho muri ibi byaha rero byose aregwa ubundi araregwa ibyaha 4 ariko ibyo tumaze kumenya ni 2 ndabyo dufitiye uburenganzira bwo kuvuga hari ikindi cyakivugwa ariko tutaramenya neza nituza kukimenya neza nacyo turaza kugikora busesenguzi cyane ko inzego zacu ziba zitwegereye ntago twabura umuntu uduhereza amakuru ikindi cyaha Salongo aregwa ariko ntago turakimenya neza biravugwa yuko ashobora kuba yarafashe umwana ku ngufu icyo cyaha ntago tubizi neza ko aricyo ariko turaza kugikurikirana hanyuma tumenye niba ari ukuri cyangwa atari ukuri hanyuma reka twigendere tumenye ngo ubundi Salongo ni muntu ki hari abantu basanzwe bamubona muri televiziyo bitandukanye hari abantu basanzwe bamubona muri za YouTube za Afrimax zaramukoresheje cyane za Big Town Bakti yaramukoresheje cyane izindi cyano zamukoresha Gasaro yaramukoresheje cyane
Ikaze TV ya Pastor Claude n'izindi cyano nyinshi cyane zagiye zimukoresha mu bintu bitandukanye. Ngira ngo mwarebye utu video twabanjirije iyi nkuru turagaragaza ibintu Salongo biriya ni bimwe mu bintu Salongo yagiye akora mu bihe bitandukanye. Uwashaka video ze ni nyinshi cyane ashaka no kuzikoraho inkuru ikabizo video gusa. Yagiye akora ibintu byinshi bitandukanye mu rwego rwo gukurura abakiriya cyangwa kwikorera marketing mu rurimi rw'amahanga. Uti Salongo ubundi kugira ngo amenyekane cyangwa abantu bamumenye ndetse atangire anatuburira abantu nk'uko bavuga yuko atari umuvuzi ahubwo atubura, ubundi byagenze gute? Ubundi Salongo nta muntu mu by'ukuri wari umuzi, twese twamumenye kubera réseaux sociaux aba YouTube baze bamusura. Ngira ngo ubwa mbere Salongo agaragara ku kinyamakuru, niba ntibeshye yagaragaye ku kinyamakuru cya Freemax. Freemax nicyo kinyamakuru cya mbere yagaragayeho. Agaragara agendera hejuru y'amazi, agaragara ngo agira yohereza amadayimoni yari mu muntu mwihene n'ibindi bintu byinshi cyane bitandukanye. Ariko bantu mukurikiye Mika TV show tujye ngo tubabwire ko biriya bintu mwebwe mutabizi mwe mubibona mukagira ngo nukuri, biriya bintu ni editing, biriya ni ibintu umuntu akorera muri machine, biriya ni ibintu bisanzwe umuntu ashaka gukora muri machine. Ngira ngo mujya mubona hari videos zo hanze kandi zigira viewership nyinshi, bakora amafaranga menshi. Mujya mubona videos zo hanze cyane cyane zo mu bihugu by'Abarabu, abantu nk'abana batatu bakaba bari nko mu ishyamba, umwe akagenda wowe ndagiye nko kuti ikintu hirya agatabona urundwa uruyo karunini cyane, hanyuma rugahita rumufata rukamuruma n'abandi bakaza gutyo. Biriya bintu ni bikorerwa muri machine, ni magi, donc ntabwo ari magi, ni Photoshop. So Salongo rero yagiye atizwa umurindi n'abantu bitwa ngo ni aba YouTubers cyangwa abanyamakuru bakora kuri YouTube, bamutiza umurindi mu rwego rwo kumumenyekanisha cyangwa kumukorera marketing kugira ngo abantu bose bo nabo hanze bose babimenye. Ngira ngo abantu mwagiye mwumva ibiganiro bya Salongo, hari aho yavugaga ngo njyewe n'umuntu uri hanze ndamuvura apfa kuba twavuganye. Mushyire muri logique, ubu ngubu dokteri nk'ubu ngubu ngenda rwaye ndi hano mu rugo, ubu dokteri uri Faisal ashobora kumvura ndi hano mu rugo atankore examen atazi n'icyo ndwaye, ariko bavugaga yuko bavura, we yavugaga ko ashobora kukuvura kandi akoresheje imbaraga ze ngo akoreza imyuka ngo abasinzi ibintu nk'ibyo ngo akare ibyo bikuvura. So Salongo rero yagiye atizwa umurindi n'abanyamakuru bake na bake rwose, munyemerere hano mbavuge kuko video zanyu zirahari mwagiye gufata amakuru. Hanyuma sina Salongo wenyine, turaza kugaruka no ku bandi. Ni abanyamakuru bagiye batiza umurindi bano bantu bitwa ngo n'abavuzi gakondo, ariko babeshya batari n'abavuzi gakondo kuko byagiye bigaragara. Ngira ngo murabizi ko umupfumu witwa Putin ubu ngubu yaratorotse, ariko umunyamakuru wagiye gukavaninga iyo nkuru ubu ngubu bagize ate arafunze, witwa Kiroso Nyango muramuzi ukorera Sawa Sawa show arafunze. Nyuma yo gutekera umuntu umutwe, Putin akabona ko inzego ziri kumushaka, we yaragiye arabura, ariko hagaragara uwakavarinze inkuru, uwatije umurindi cyangwa wakoze marketing y'ubwo bujura. Ubwo ni ubujura bukomatanyije cyangwa bufatanyije, niwe rero bahise bajyana. Salongo rero kugira ngo abanyarwanda bamumenye, nuko Salongo yatijwe umurindi n'abanyamakuru bamwe na bamwe bo ku binyamakuru byatangiye ngo mu 2018. Njye natangiye kubona Salongo mu 2018 izi YouTube zikiza, ariko zikiza nk'aho ziri kuza mu Rwanda. Bagite yaramukoresheje icyo gihe gikora kuri Afrimax, ashinze n'ikinyamakuru cyo cyitwa Big Town TV. Bagti yaraje aramukoresha. Twagiye tubona n'undi munyamakuru wo kuri Afrimax w'inzobe, ndamwibagiwe ukuntu yitwa, nawe yaramukoresheje nyuma y'uko Bagti agiye akomeje kuza kumukoresha. Mu by'ukuri kumukoresha kuri bo ni inyungu, ariko bajye bumva yuko mu bintu bakoze harimo n'icyaha. Icyaha kirimo ni iki?
no gukorera umuntu marketing kandi ubizi neza yuko ibintu akora atari byo rero nubwo waba utabizi uriya muntu wakoreye marketing ukamushyira ukamwa prodding isi yose ikamubona nabonye video yakoze bagiye kumukorera nani bagiye kumukavaninga inkuru ye ari kugira ari mwabonye gace nacishijeho ariko ari bafata imbaraga z'Imana umuntu w'umupasteri bakamwejyanya na Salongo umwe afite ibirayo kumubwira ngo imbaraga z'Imana ziragaragara bikarangira Salongo ariwe ufite inkono ari kuyimutunga umuntu w'Imana cyangwa wise umupasteri afite na Bibiliya akaba ariwe wirukanka agasoka igipango biriya bintu bivuze iki niya mwarakurikiranye irankuru biriya bintu bivuza yuko hejuru imbaraga z'Imana hari imbaraga z'abarozi n'iz'abapfumu ubundi tuzi yuko umuntu wafashwe n'amadayimoni umuntu ufite imyuka mibi pasteri cyangwa umuntu umukozi w'Imana wasizwe amavuta ashobora kugusengera ugakira ariko hari muri ra video nimuyikurikirana neza kariya gace nashyizeho ni ukuvuga ngo biragaragara yuko umupasteri yarushijwe imbaraga umukozi w'Imana arushijwe imbaraga n'umukozi nakwita ko ari wa Satani cyangwa w'imyuka mibi kuko abapfumu murabizi ni abarozi muri na video rero yagize viewership ingana na miliyoni imwe n'ibihumbi 400 ngira ngo imaze hari imyaka ibi cyangwa atari itatu gucyo kandi still iracyazamuka bishatse kuvuga iki rero bishatse kuvuga ngo aba bantu mu by'ukuri berekanye yuko abantu batakwiye kwizera Imana ahubwo bakumba kwizera iki ibyo abapfumu bababwira cyangwa ibyo abarozi bababwira kuko ari byo kuko abarozi barusha iki imbaraga Imana mu yandi magambo niko ni iriya nani iriya nkuru cyangwa iriya video niko isobanura kuko tubona pasteri yiruka agasohoka igipango akavanga imbaraga zawe ndazemeye kandi yari afite ibiri ari kuyimutunga ngo mu izina rya Yesu ibintu ufite byose ntabwo ushobora gukoresha imbaraga z'Imana ariko birangiye Salongo amutunze inkoni agena mutunga inkoni umupasteri agaragaza ko acitse intege ahita yirukanka agenda dandabirana ariko biriya byose ni ibintu baba bari bateguye ni nka filime ni nkuko waza hano ugakora filime y'iminota 30 iriya ni filime yabaga iteguwe ariko nanone nubwo yabaga iteguwe ifite ubutumwa kandi bubi bw'umwijima ni hehe umupfumu yarushije imbaraga umuntu w'Imana buriya biriya bintu iyo baza kubikora ariko ntibazanemo bibiliya byari it's okay twari kubona ko ni ibintu bisanzwe biri aho ngaho ariko ngira ngo mu bantu barebye muri miliyoni na 400 yarebye iriya nkuru musubireyo muyirebe muyitegereze kuba umuntu yaraje muri video afite bibiliya yera bibiliya y'Imana ijambo ry'Imana twese twemera tunatinye bikagaragara yuko arushijwe imbaraga n'umupfumu mu yandi magambo no kuvuga ngo mwese muyoboke Salongo ni ufite imbaraga Imana ntigifite imbaraga zibakiza cyangwa zibavura cyangwa nimuyizera ahubwo mwizera umupfumu cyangwa mwizera abapfumu kuko ari bo bafite imbaraga ye nicyo kintu rwose nicyo kintu niko bisobanura niba ndi kubisobanura nabi nta kibazo ariko nawe uze kumbwira uko ubyumva muri comment nyuma rero yo kumutiza umurindi Salongo yarazamutse Salongo arakira Salongo ubu tuvugana ari kubaka etaje igeretse 7 abantu mujya gukavaninga inkuru iwe murabizi icyo ni kimwe icya kabiri Salongo agenda mu modoka ya VWT ngira ngo ni nouveau model uyibonye ngenda mu muhanda yuzura umuhanda nta nindi modoka nago yabona hica ni ibigenda ihuma ngo Salongo afite ibikorwa remezo mu karere ka Bugesera Maranyundo hari ahantu bise ngo n'umudugudu wo kwa Salongo namazuye gusa nahandi hanavurira afite akabari gakomeye buri wa gatandatu kaberamo ubuka kuko harimo tente nini y'abageni afite ama apartment afite ibikorwa remezo kandi muri ibyo byose mu myaka itatu ishize ni muri ibyo byose nta na kimwe yari afite igihe yavaga Uganda aza ni nka rero umuntu wahumuye abantu abapfumu bari barihishe kugira ngo nabo bajye ahagaragara icyo gihe nubwo twatangiye kubona abapfumu ngira ngo hari undi nawe mwabonye nashyizeho akavideo k'iwe w'umugore ubarwamagana
uvuga ngo ajya tuma ihembe ngo muri Amerika abantu muri Amerika turabashoje cyane mugire umunsi mwiza na muri Canada abantu bose muba hanze turabashoje Imana iba umugisha ariko twabonye ngo hari umupfumu ugiboherereza ihembe ntumbaze ngo rikagenda imiti ngo rikica abantu ngo rikavura abantu ngo ibintu nk'ibyo ngibyo ariko bira ibintu byose ni ubuteka mutwe nibuzi neza ko wahaye amafaranga yawe bari abantu umenye yuko wayapfushije ubusa so Salongo rero bakimara kumukorera publicity yaramenyekanye pe yaramenyekanye niba mutanabizi Salongo ari mu bakire ba mbere mu Rwanda Salongo agira imodoka itwara abana ku ishuri agira imodoka agenda mu vewiti ngira ngo azindwanya buri munsi afite nk'imodoka nk'icumi afite amazu maranyunda ruza afite mu mudugudu ubundi bahita ngo umudugudu wo kwa Salongo amazu yose arasa aho akorera ahantu bita ngo kwa Salongo ugeze inyamata mu Bugesera uhagaze kuri gare ukavuga ati nshaka ngeze aho kwa Salongo akorera guhera kuri kaburimbo zamukugiwe yashyizemo kaburimbo we ku mafaranga ye ashyiramo kaburimbo ifatana na kaburimbo principale ya leta izamuka ikageriwe aho akorera ari naho hirya hari ama apartment hari ibyo bintu byose aya mafaranga yose yabigezeho kubera iki abanyamakuru bagiye bamukora publicité abantu bafite ubwenge buke baramuyoboka reka ariko mbyita kuko nyuma y'imyaka ingahe yose kuko urumva niba abanyarwanda ari miliyoni 17 nubwo yatuburira umuntu umwe buri munsi buri muntu umwe akamutuburira amafaranga ni menshi aya mafaranga rero niyo Salongo agiye akoresha ibikorwa remezo afite ibikorwa remezo ikintu kimbabaza ni kimwe n'ukuntu umuntu uje abeshya abanyarwanda ariwe muntu utera imbere ariko umuntu uje avuga ukuri nushobora do utera imbere bikuruhije ariko ikinyoma kiriruka cyane amaze imyaka itatu batuburira abakuramo amafaranga n'ubu ngubu baracyabakuramo amafaranga hari umuntu wigeze kunsetsa ngo uyu ugiye kwa Salongo kwivuza nta nubwo umuheza kashi mu ntoki ni banki cyangwa by momo yes nta bintu byo gufata amafaranga mu ntoki ni by banki cyangwa kashi cyangwa by momo nta muntu ufata amafaranga mu ntoki rero yatuburiye abantu benshi abandi bapfumu nabo barahumuka twabyita nk'aho ari guhumuka bamenya ubwenge bamenya ko umupfumu Salongo yakize haza witwa ngo ni Putin ubu ngubu waburi wirengero ngira ngo mujya mwajyaga mumureba umuntu twa sawa sho kinyamakuru cyitwa sawa sho cyaramukoresheje cyane ariko ndetse n'ikindi cyitwa Five Guys ngira ngo nyiracyo yitwa Junior niko bamwita sinzi mara iryo zina rye nawe yakunda gukoresha umupfumu witwa Putin uwo mupfumu rero nawe ari mu bantu bamaze umuntu abana amafaranga kugeza naho ribu nawe afite ikirego afite dosiye muri ribu bagiye kumushaka amenye ko bagiye kumushaka ahita disappearing bahita bafata iki umunyamakuru wa kavarinzi yo nkuru ariwe Kiroso muramuzi ukorera kinyamakuru cya Sawasawa Show ntago ari bo bonyine gusa hari undi mudamu ariko usibye ko yese amenye ubwenge ngira ngo yese abyihorera areka kuza agiteza itangazamakuru wa Rwamagana yes niba atari ikibungo ni Rwamagana aka kwa video mwakabonye ni kenshi cyane Freemax yamusuye ikagerekana ibintu biraho bigurumana aho ngaho ibintu byo mu bitibimbika n'ukuntu donc ibintu bitari by'abakristo akereka avuga uburyo avura abantu bo hanze ariko cyane cyane baba bategitinza ba diaspora ko abanyarwanda bo mu Rwanda bese ko nta amafaranga twigirira ibyo bintu byose babikora bategitinza ba diaspora kuko baba bazi neza yuko ari bo bakuramo iki amafaranga mureka tubivuge kuko niko kuri kuko iyo atangiye kuvuga ngo ngewe n'umuntu utari mu Rwanda ndamuvura wabyumvishe ariko man ikintu kiba kibabaje nuko umuntu ababwira inkuru kandi na nyuma y'izi nkuru hari abantu bari bugeye iki nicyo kintu kiba kibabaje nicyo kintu kiba giteye agahinda nyuma y'izi nkuru nyuma yo gufata Salongo n'abandi still hari abantu bakijya he kubapfuma ariko bo ngabo n'abantu babe akenshi bari abarozi babagiye kwica abantu
kuko ubu turi kubona muri iyi minsi abana bato bari gupfa kandi rwose reba nk'ura mwana mu murumuna wa Chanita niba atari mukuru wapfuye agiye mu bwiherero ngo ihari kuri anniversaire ngo ajya mu bwiherero batigeze ko umuntu avamo baraheba nta kintu umuntu yararwaye abarozi abarozi imana izabakubita inkoni kuko kigaragara nuko mu ahubwo abantu bapfumu niwe abantu babahimye ibintu bibi byo kwica abantu so rero aba banyamakuru niwe abantu batije umurindi bano bapfumu kandi reka mbabwiye n'ikindi kintu mutari muzi rero ndagira ngo mbabwire yuko nta munyamakuru n'umwe kavaringa inkuru y'umupfumu atishyuwe reka ngiye ibintu mbivuge hato na hato mutazagira ngo ntago umuntu aba yababuriye ntacyo ababyumva babyumve ababyemera babyemere ariko reka mbabwire ko ibi izi nkuru zose nimubona uyu ikiroso afite kamera n'umukameramano ari kwirukanka ajya mu mifunzo ajya mu mazi ngo yingo haro ngo haro umukobwa ngo wagize ute ngo wagize izi video zose mujya mukurikirana mukazireba mujye mumenya yuko bishyuwe ngiye hari umunyamakuru ugeze kumbwira w'ikinyamakuru kimwe n'abajya kavaringa zino nkuru arambwira ati ngiyewe mbere yuko mpaguruka umupfumu atama 600,000 nta na negotiable ibaho arambwira ngo ndashaka ko niwe unyishyura sinjye umwishyura kuko ashekeneye ko mukora marketing kandi muri ibyo 600,000 muhaye washobora gukuramo na 10,000,000 kuko niba na prodinze ikigano kikagira views 200,000 muri 200,000 ntihabura nk'abantu 100 100,000 bamuhamagara muri ibyo 100,000 ntabura nk'abantu ari butuburiremo buri munsi akajya mu mwaka 1,000,000 cyangwa ebyiri ebyiri ubwo se urumva amafaranga atari menshi izi nkuru zose z'abapfumu mukabona umuntu aba byose mu bitondo akoze inkuru nyuma y'ibyumweru bibiri asubiye gukora iyindi na mafaranga barayabaha nta munyamakuru ushobora guhaguruka gutyo gusa ngo ajye gukavaringa inkuru y'umupfumu atamuhaye amafaranga ariko nanone mujye mwibuka yuko muri gukora ibintu bigize iki icyaha ejo bundi Dr. Murangira yatsere yarabisobanuye ko umuntu wifatanya n'umutubuzi cyangwa n'umuntu uri gutuburira abantu nawe ari umutubuzi iyo bamufashe bamujyanana nawe nibyo bintu rero byabaye kuri nde kuri kiroso ariko njye mbona ribu yaratinze kuko yiza guhera mu 2021 mu 2020 ibi bintu byari kuba byarahagaze ku ma YouTube kuko abantu benshi cyane barabikoze bakoze mikuru hari n'abandi ntavuze bo mu ruhango harundi murozi nawe wo mu ruhango ugira inzoka ngira ngo Afrimax ni yagiye kumukorera ikigano kimaze hafi imyaka 4 cyangwa imyaka 3 gutyo cyangwa 4 cyangwa 5 gutyo abantu murayizi yo nkuru bagiye inshuro ebyiri inzoka yirukankana umuntu afite inzoka abana nayo mu rugo ngo hagarika ngo afite uburenganzira wajye kubona ukabona bakora ibintu niba umuntu ajya hejuru y'amabati sinzi ukuntu babigenza ngo nurara ko imvura itangiye kugwa ngo rekanze nyihagarike kabirahagaze abaturage bari aho ngaho baguriye urwagwa cyangwa ibigage cyangwa ubushera bagahita abahereza interview ngo ntubwambe nabo n'umuntu ukora ibitangaza aba bose baba bishyuwe kubera iki mubeshwa kubera iki mubeshye ubu noneho ndashimira urwego rwari kuko rwahagurukiye abantu babatekamutwe muri ubu buryo nyuma yo kujya mu madini bakagenda bafatamo elema zimwe na zimwe bakazihana ikigaragara nuko ubu noneho abantu twa ngo ni abanyamatorero bagize ubwoba byo kuzajya baturira abantu cyangwa babeshya abantu usibye ko batanabireka kuko abenshi batuburira ntabwo ari abanyarwanda n'abadiaspora ubu noneho ndashimira urwego rwa riboko ruri gukora cyane kuba rugeze noneho mu bapfumu abantu bita ngo ni abavuzi gakondo mu by'ukuri ugasanga ibintu bakora ahubwo bari gusakaza ibintu bibi ku mbuga nkoranyambaga kuno ushobora kumbwira ngo hari ibintu ntabwo nshaka kubivuga hano mu izina rya Yesu ariko mwarabibonye mu mavideo zitandukanye zabo mwarabibonye ibintu byinshi cyane bitandukanye so rero ibi bintu ni byiza kuba ribu yabihagurukiye nibura hari ibintu biri buhagarare hari ibintu biri bujyeho akadomo so ikintu cyo kwihesha ikintu cy'undi hakoreshejwe uburiganya hari kurego biravugwa yuko yatse umuntu amafaranga ngo aramuvura ari bimwe bya bindi bya bishop bivugwa yuko bya nawe baramushinja ntago biramuhama ariko bivugwa yuko nawe yihejeje ikintu cy'undi hakoreshejwe uburiganya
biravuga ko yatumuna amafaranga atari makeya amubwira ngo azamuvura ngo azamuvura sida ikire akubundi ndabihishirije yatumuntu miliyoni 10 z'amafaranga y'u Rwanda aramubwira ngo njyewe umupfumu Salongo fite ubushobozi bwo kukuvura iyo sida igakira umuntu ayaramuhereza cash amaze kuyamuhereza cash arangije ntago yamuhaye cash mu ntoki ahubwo yamuhaye by momo kugira ngo abone iki ibizibiti umuntu bamududira imiti y'inyarwanda bamududira bamududira niba ari miravumba niba ari ibizeranyenzi niba ari byica amahirwe sinzi ibintu bamuhaye umuntu aragenda aranywa umwijima ugera naho hinduka umukara atanya none no kurwaramo ibindi bintu agiye kwa muganga bamubaza ati se bakoze ibizami se ubundi ibi ni ibiki uri kunywa ibiko tubona umwijima uri kugenda uwumukara uwuhindanya ibi ni ibiki uri kunywa agera gute ababwiza ukuri kuko n'ubundi abadokotere bari babibonye ababwije ukuri ibintu baramubwira bati uramenye ntusubire kunywa bino bintu kuko mu gihe gitoya kiri buze uri bupfe bamuhereza imiti igarura umwijima we kandi bamutegeka no kunywa amazi menshi niko kusubira hahandi aramubwira ati ngewe imiti wampaye ahubwo yari inyishe umwijima wanjye ari wangije mujye mwitondera imiti ya kinyarwanda ibita ngo bafata ibintu bicuncu n'umuravumba bakagira biri ibintu byangiza umwijima kuko uri kunywa doze utahawe na muganga itajyanye n'umubiri wawe mbese ni igikombe niba ari ijage n'ukugotomera bikagenda bikangiza umwijima yanyu akimara kubibwira umupfumu Salongo aramubwiye ngo niba utashaka ko nkuvura ubwo ngubwo ntago ngiye nanuye kukuvura umuntu aramubwira ati oya ngewe ibintu uri kunkorera ntago ari byo kumvuye kwa muganga nari mpfuye amwereka n'ibipapuro byo kwa muganga aramubwira ati ndeka indwara yanjye n'ubundi ubwo nzagumya mfata imiti n'inyice zanyica ahubwo icyo nshaka nsubiza amafaranga yanjye Salongo amubera ibamba aramubwira ati barakubeshye amafaranga ageze ku mupfumu Salongo ntasubizwa shakishiriza ahandi umuntu niko kuvuga ati urayansubiza ati ho sinya gusubiza umuntu yitabaza iki inzego amaze kwitabaza inzego ni uko nguko Salongo yafashwe iby'impapuro mpimbano rero ni ibindi bindi iby'impapuro mpimbano tuzabigarukaho ku kiganiro cya kabiri babwira uburyo Salongo yafashe agakoresha impapuro mpimbano mu rwego rwo kwihesha umutungo w'undi muntu reka twigire kuri aka kantu abanyamakuru benshi ntago bashaka gukora iyi nkuru kubera yuko bose bari mu kwa Salongo abo bantu bose Salongo yajyaga bamafaranga abo bose nkubwiye yajyaga bamafaranga umuntu wese ubona arakoranye ikiganiro na Salongo mukoranye ikiganiro yangiza akaguheza n'amafaranga niyo mpamvu bavuze ngo ni inshuti yacu ntago tugomba kumukoraho ikiganiro kandi barakoze ikiganiro bamwamamaze ntago bakongera gukora ikiganiro bavuga yuko agiye he muri gereza ariko ubu tuvugana amazemo iminsi 5 iruzuye ngira ngo dosiye yamaze gushikirizwa ubushinjacyaha muri parike vuba cyane araburana nitujya amerwe kumenya umunsi wiburana ryiwe tuzagenda twatendinge urwo rukiko tumenye ngo bimeze gute so reka tubashimire mwe mwakoze subscribe turagumye tubane namwe mu bigano bitandukanye ariko nanone mwirinda abantu bababeshya ngo nabavuze kandi atarabavuze mwirinda abantu babatuburira mwirinda abantu bashobora kubabwira ngo turavura mwirinda abantu bitwa ngo nabapfumu abantu bisa abapfumu aba bantu babapfumu ngewe mbagiranya n'abakozi b'Imana b'umwijima ababita ngo nababishop abapastor bose bo ku mihanda aba bose mfata abapasiteri n'abapfumu bose nkabashyira mu gatebo kamwe kuko bose ni bamwe kuko bose ni abatubuzi bategereje gutuburira abanyarwanda cyangwa abantu bose bumva ikinyarwanda bashobora gukurikira ibyo bumva bakabizera kuko nushaka kumbwira uburyo ubwira umuntu ngo nsengera bagusengere gute wowe nta munwa ufite ikigaragara nuko abantu ntago bazi bibiliya ntago bazi ikijambo ry'Imana rivuga kandi ibintu byose bihishwe muri bibiliya ntago ushaka kubwira umuntu ngo agusengere ibyo byari ibya kera umwenda wahera watambutsemo kabiri kugira ngo umuntu uwo ari we wese yigerereye
ikiganiro part 2 turigana uburyo ushobora kumenya abatubuzi baba ari abapastori baba ari ababita ngo nabavuze gakondo uburyo batuburiramo abantu yego nubwo tubivuga ntago hazabura abantu bajyayo kuko turabizi bafite imbaraga z'umwijima niyo mpamvu ubona abana bato bari gupfa ukajya kubona ukabona umwana mutoya apfuye na accident noneho muri uku kwa 11 ni ibitangaza biri kuba abana bato bapfuye abana batoya bari gupfa abantu batoya bari gupfa ukumva ngo umuntu yaryamye arapfa ibyo bintu byose nibaza ko abo bantu bajya muri abo bantu bagiye kuzana ibintu byo kwica abantu aribo bantu gose ikintu kitwa uburozi muri uru Rwanda niba mutanabize mu bimenye cyafashe indi ntera abarozi babaye benshi abagome babaye benshi nta muntu wifuriza undi kubaho reka mbashimire mwe mwakoze subscribe mwakurikiye neza umurongo wa Mika TV show nize ko imana igumye ibarinde kandi mukore subscribe kandi mujye mureba ikigano mukirangize turabakunda cyane.